Ibi rero ntago bijya bintangaza. Kanyombya nibyo bya kera niko yakuze ni ibintu biba bimuri mu maraso. Ntago wigeze ujya hariya ngo sheri shushu bebe. Ari. Ni witwa nde nitwa Kanaka. Ndagukunze. Okay? Ti ni umunze ni saba ndishimye nanjye. Na uramuze. Ndagukunze. Tugende départ. Tuba turagiye. Ntawe bya bindi byo kwirwa. Umeze nk'umuyugira igihe ntago mbizi. Wango n'uje uhendahenda nicyo ushaka. Oya na munyamendahenda pe. Mama Kanyombya ntago wamuhendahenze. Ntakunda. Bakunda nyigutse aranyibune aranyikundira kwanza banza ari bankunze mbere ni bankunze bya cyane ubona saka n'umuzungu se reka nze nkumuza akabazo kamwe ubu wagenda ugahura n'umuntu utamuzi n'urugero ukamubwira uti ngwino uwo muntu akaza cya kabiri buretse rero iyo mbibonye biranezeza biranshimishije nanjye nkumva mfite kuraje biranshimisha ariko se mfite kuraje iyo yageze nzi ko n'abanyarwanda bameze uyu nguyu yaje ari muzima none utanye biranshimishije what this one did it's wrong for me uyu ni kidobya saa sita tukarya tusomana tuganira uko nguko ariko wisoma ntabwo ndi icyo gusoma ntabwo ndundi ahubwo akira n'akandi ariko kera umutereta byari bimeze gute kompetisiyo yari ihagaze gute yese ndatereta niko wakubwiye ko mvugira aho ngaho bikaza ndavuga bikizana wa murago wigeze umutereta vene se tu ubu twari tuzi kuri romantike wamukubise imitoma ya yindi bana nta imitoma ni ukubeshya mubeshya iki ndagushaka ndagukunze vye ale nawe urashaka okay tugende kujya utaransohokana byibura ngo njyane kuri Serena nanjye cyangwa unjyane ku Kibuye tutembere nk'uko twaje gutemberana hano ni ukubera iki ikibazo cyiza cyane ni ukuvuga ngo amahoteli akomeye no ku mazi uraza ukamubeshya ukamuzana hano hafi i Kigali hafi ya ngaha za Kagugu ntabwo nakujyanye Gisenyi muri filime ariko mwari muri ese Gisenyi ko twari tugiye gucuruza twari tugiye wari usohokanye ku Kibuye ntabwo nakujyanye i Cyangugu Cyangugu twari tugiye gucuruza ariko nuko mbanza bugabo yapfuye narindi ku muryango nishye mbanza bugabo yapfuye mbamubaje ntabwo ari wamaye bitatu wagiye gukina reka tujye duhikaze kureba X Large nyuma tuzere kumeze neza cyane episode uyu munsi rero ni episode igiye kuba ituza na Kanyombya Kanyombino hanyuma Kanyombya Kanyombino uyu munsi ni exclusive kuri X Large tugiye gukora Kanyombya tumaze gukora ibiganiro byinshi cyane twakorera ingiye kinini cyane ariko this time uziganiro tugiye gukora n'umwihariko urenze cyane ukomeye cyane Kanyombya yicaye hano akaba yicaranye na madamu ubu ngubu ni madamu Kanyombya abantu benshi bagiye bavuga bibazaho bavuga ati se Kanyombya gute uyu munsi noneho ni uku ngubu ikiganiro kije kuba kimera Kanyombya akira mikrofone okay thank you very much Mr. Manibu ubu ngubu rero igiye koko kirageze cyo kugira ngo tugaragaze ko dufite urukundo kandi dukunda abagore bacu umuntu udakunda umugore wawe ukunda nde nibyo bya bindi bona babamo abasambanyi babamo abantu batembera babwera ugasanga abantu baricuruza umugabo wicuruza sinzi icyo baricyo ni ndangara ahubwo kuko abatwaye iby'abandi ababirangarana ariko rero bibaye ko ngombwa ko muhagurukana hariya mu rugo nkaba mugejeje hano kuri Serenity Serenity ureba ko hari hafi ya Fawe kugira ngo tuze dusangire fanta nuko muri iyi minsi rero ni ukuvuga ngo amaze iminsi ankoroga ariko kuki utajya usohora urareba ko kuri Serenity haba akabenzi usibye ko ngenda umuyisilamu ntabwo ndya akabenzi nawe ngiye kukamuhuza muri iyi minsi ntabwo nshaka kuzarya akabenzi kabisa iriya haramu ntabwo wemerewe kwiba ariko agafanta rimwe na rimwe tu akuna ushobora gutuma haja nyirukana mu musigiti alright Kanyombya noneho dukorera introduction kuri mama mutuambie mutubwire introduction noya nyuma tujye dukomeza noneho anyway and by the way uyu nguni we location yanjye nyine ntakundi uko biri kose akaba yitwa urubavu ibyo byari bya Adamu na Eva ntabwo ari byanjye byagiye bya erega Adamu yari yaragowe gukoresha amaterme romantique tekereza umuntu kumuvana mu rubavu rw'umuntu buriya ntabwo yase Adamu yasigaye yaramugaye umuntu wanganaga kuri yari muremure cyane ubwo kumugabo wese ari inuze ya Adamu ni ishusho ya Adamu bivuze ko na ubwo ngubwo wamugaye ntabwo ndi ishusho ya Adamu jamais
Adamu yari umuyuda niba ari umuntu kisimbizi niba ari umuntu wavukiye mu Egypte simbizi ariko ngiye ngende mu Rwanda Adamu no mu Burusiya sinzi nahantu muri iyo bihugu byabo hari so uyu niwe mama Kanyombya ya akaba yitwa Umulisa Jeannine ubu rero ni kuvuga ngo abeho neza amenye ko afite umufasha nicyo gituma ngiye niyemeje kugira ngo musoneke musokane hano muri Serenity nazo tubagwaho mututwiye gituma namwe mugenda sinzi ukuntu muza nk'imiyaga mukaba mutuguyeho twiganira turi kumwe gafanta ubundi nuko gusa tuzanye ikirahure kimwe ariko turasanya mu kirahure kimwe kugira ngo turekane urukundo akira nawe soma usomaho akubanza mu rugo kabisa bwa thank you mu giswahili bayita malavidavi ubundi rero ntabwo ari byo gusa mu rugo nu abana bavamvuye muri vacances muri iminsi bambwiye ngo ntabwo twongera papa ntabwo twongera kuri inyama y'inka neza kano ka microphone none turarya la goutte de chèvre la goutte de chèvre de chèvre la goutte de chèvre de chèvre la guihene alima none mama Kanyombya karibu ku x large reka tuzere kumeze neza cyane utagi uriyegereza microphone hanyuma tuganire tumeze neza turashima imana ni wowe rero abantu benshi batandukanye bavuga kuri comment se buriya Kanyombya afite madame abantu benshi babyibazaho ko afite madame ariko ninge mudamu we ninge mudamu we abana be n'umutware wanje none se ariko bazigiye twashakane buretse turaza kubigarukaho Kanyombino none se nje mfite ikibazo kimwe ujya usoma commentaire mama Kanyombya maho na usome gakeya kuko ariko no sendere yari imbye ngo somyaho nanje ngo somye oya ubwo njye ndisoma somye nyira majyambere iyo ndiri muri akera hanyuma ukazibona gute sasa commentaire Kanyombya ni umukomedien kumbuga abari gukubita abari gusetsa akora ibintu aroringa akora ibiki ndakintu na kimwe kimujya imbere kandi ni umu acteur nyine ibi rero ntago bijya bintangaza Kanyombya nibyo bya kera niko yakuze ni ibintu biba bimuri mu maraso ubwo ngubire byose biraba abantu bakavuga ati rebe kino kigando ikintu kimeze ubuno se Kanyombya afite ubu yatashye muri urahagera akahita kubwira ku mbyanze mukaraseka arataha akambwira ati mbere yo kugendera ambwira ati ngiyahanaha amubwira ni sawa kugenda rwiza yagaruka nkamubwira ni karibu umutware wanje akaza ariguze ibindi se imodoka ni tavuga hugiye ariko ntago uri imodoka imodoka ubwo ni imodoka Kanyombya ni Kanyombya ashatse kutubwira ko nyine atari imodoka nyine ari umuntu ngomba kwivuga ngakubwira aho ngiye kwaba tugiye gukora ibi n'ibi kugira ngo umwuzuzanye cyane dukuze y'abasaza n'abakecuru ntabwo uri umukristo cyane ngiye gukora mariage y'ubukristo mwakoze mariage y'ubukristo twakoze yo mu murenge ya gitifu ndabwo ko abantu babana ya alhamdulillah abantu babana batagize bakabana gusa gutya badasezeranye niba ni nkawe simbizi nasi iki niki nibyo nangwa nawe ariko hari undi wundi w'umunyamakuru nzi yitwa Yves Yves ni manager we wewe ngo ni mariage coach akora gusa so reka reka Kanyombya tura tuvugana buri munsi reka uyu munsi tuvugane na mama Kanyombya sibyo gitipe yarabitubwiye ngo ni ndaya reka tuvugane na mama Kanyombya wewe buri munsi turaganira hanyuma noneho nuko ukazisoma commentaire ukabona ibintu bavuga izo commentaire zose turashaka uyu munsi tubishyire clear clear kabisa rero iyo mbibonye biranezeza biranshimishije nange nkumva mfite courage biranshimisha ariko se mfite courage yeze nzi kuna abanyarwanda bameze uyu nguyu yaje ari muzima none utanyoba biranshimishije what this what dire it's wrong for me uyu ni kidobya kidobya ntabwo ari butume tuvuga niyo mpamvu rero tutari buze kuza kumwe umwanya cyane noneho nshaka menye munyumbari murugo iyo mwicaye ukuntu bimeze ari umuntu ushobora kubura kureba X large akavuga ati ese baba bameze gute iyo twicaye iwacu mu rugo kuba abana bari mu kiruhuko turicara mu gitondo tugafata petit déjeuner saa sita tukarya dusomana tuganira ahubwo akira n'akandi na buri kinyobwa mama we tuba dutuje tumeze neza kabisa tunezerewe ubu Kanyombya ariko mu rugo ni umuntu buri urabona rukuntu umugabo ngo agera mu rugo kenshi bakunze kubivuga ngo akabinare oya Kanyombya yari mu rugo
aramfasha n'imirimo yo mu rugo nkuko abana bari ku ishuri oya gukoropa koropa nta koropa ariko akandi kazi aramfasha nko guteka nkuko abana bari ku ishuri aramfasha guteka ngiyewe kubera ariko gukoropa sinamubwira ngo akorope wabwira umuntu w'umugabo ngo akorope ubanye gukoropa nubwo ngo ngiye mfite inda nini kereka wenda ndarwaye ndwaye wenda yakoropa ati ngo kuko umugira mu guteka nubwo afite inda nini oya ntagakunda ibiryo cyane ntagakunda ibiryo cyane ntago ndi ruhurwa inda so nuko ngo abantu benshi batandukanye bajye babibona bajye babona ibiganiro byinshi bitandukanye hanyuma tubwire ibiganiro bimwe na bimwe ushobora kuba wibuka by'akanyombya bishobora kuba byaragusekeje wenza na kandi gafantasha insetsa se bya kanyombya binsetsa ni byinshi kanyombya ashobora kugera mu rugo icyambere cyo duturetse nibyo ku ruhande yagera mu rugo akaza seka yishimye irangiza akagira gutya gakubita nk'akantu wenda twashyiramo n'umuziki ukabona aradanshe gatoye ukavuga uti okay cyo se ikintu cyambere se yonga we nyamyoga iyi cyane arabantu arabantu bajya bavuga kanyombya buri nimukamubone kuriya ngo yageze mu rugo ngo mama Jane aramukaruma ngo kanyombya bameze nk'umuserebanya wakonje wanyagiwe kubera ko ndi umwinjira nge nakoze mariage barabizi ntabwo ndi umwinjira ugera mu rugo ugacicika ukaba amazi akonje akambera urwagwa rushariye se ibyo bintu ntabwo bishoboka ntabwo ibyo bintu bishoboka umugabo arataha akagera iwe harabinjira nyine nk'uko ariko we oya ntabwo icyo ngicyo nakimushinja rwose mu rugo rwacu turaganira tugaseka abashyitsi bakaza tukaganira tugatuza reka nta bintu tuba dutuje tumeze neza nawe uratureba ariko uko twicaye none se uba waragiye kurahira imbere y'ibendera maze kuvuga byaba mu bukene byaba mu bukire byaba mu bibazo urabye uzabyemera hanyuma ukaza wigize ingwe mu rugo nangwa intare nangwa inguge ukigira amakaku ibyirago byashoboka abigira ba makaku rero ni abantu babisanga nangwa babivukanye iwabo nta muryango uburi ikigoryi ariko rero ni ukuvuga ngo iwabo bafite isoko iterambere ry'ubumakaku n'ubwa bwose uburere babyita uburere uburere buruta ubuki nuko nguko urumva rero ko ari ibintu byiza cyane so abantu benshi bagiye babyibaza tunabashimire cyane kuba mwatwemereye ko tuganira hanyuma noneho umuntu akibaza ikindi nyine ubwo ndagendera kuri commentaire kenshi na kenshi commentaire ukajya kumva umuntu amuravuze ati se buriya kanyombya kuki mu biganiro ni umuntu uri free cyane cyane ni umuntu udashobora kukubona ngo nimba ashatse kukubwira amakaki cyangwa umakaku ngo nabivuge biriya bintu mu rugo biba bimeze gute biriya bintu mu rugo rero nk'umwana ashobora gutambuka hariya yata isahani hazi ati we makaku ibyo ni nka burage ni nk'uko umuntu wakangara umwana wawe icyo ni cyabura makaku we makaku ntabwo icyo cyabura ariko bitari mu rwango bitarimo ikindi kintu kibi oya nyamara ageze imana yaba makaku abantu bakajya bamusura hari ikindi kintu tushaka kubaza wenda ungura tubwize ukuri tubwire kanyombya umutima wiwe agira umutima umeze gute kuko abantu benshi iyo bamubonye ku mbuga nk'uko nguko wenda yahuye n'umuntu bahise bakora akantu barakoza baraktinze bigeze bikarangira bavuga ati kanyombya yaratunaniye kanyombya ameze gute aratonga narwana mu gikari ikintu kindi tushaka kutubwire kanyombya comportement ziwe usibye kuba ari umuntu uri fan uri free kanyombya mbina uriza mama kanyombya si weye na kanyombya umutima w'ukuntu ateye nuko ameze nirifu kanyombya kuva na kera ni umuntu ugira brage kandi kanyombya akunda abantu akunda brage ibyo byose baba bavuga urumva ariho kuba muri societe yabaye muri societe ubana na buri muntu wese uwo ari we wese ariko ni brage abafite brage akenshi none ejo abo bahura brage makaku wa munganiye musenzi ibintu nk'ibyo ibyo ni brage erega ni nk'ibyo ngibyo bikora brage nk'uko nikora comedy nk'uko uravuze ngo umutima wa yangu ni umutima w'ihene kwa kundi ugati hari brush kubaza umutima ni nko kubaza imico no abiya nshatse nabihindura kuko ushaka kumbaze umutima nkakubwira ko mfite nibifu n'imico ese ujye ugira umutima nama nzi ari wabona ndi Serena hari iri munda yanye nawe mu gituza cyanjye gute se aho bakora inama mutima nama inama ikorwa mutima nyina mutima nama ubundi uri ari mu gifaransa ni gute jamais ni jamais mutima nama ni jamais oya
jamais du tout. Ni na mumuntu yigira tubiye le cœur du bon conseiller. All right, le cœur du bon conseiller. Alime kindi kintu umuntu akwibaza bijya bibaho nkuko ngo kumugasohoka rimwe na rimwe kanyombye n'umuntu uyu musohotse mukagenda ku muhanda mugatembera muri ngo gutembera abantu bahita bamwuzuraho ndashaka amenye iyo mutemberana biba bimeze gute burya rero reka ngusubirize aho ngaho uri buze kwivuga nyuma nawe reka kuzana ibintu byano muri ngine nuba ngo rero ubundi giye tugendanye ariko ari uzi kugira ngo ugaragare kuri umugabo se umugabo agaragazwa n'iki n'urugo urugo ni urugo rye icyo bita urugo ni umugore umugore wambaye nabi agaragaza umugabo nabi umugore usa nabi agaragaza umugabo nabi umugore unanuse wagiye akagenda akabingari sinangwa ingarame nangwa akaba nabwo ngiye kuvuga kera habagaho ingegera mu nzara ya gahoro akasa nabi akananuka abayananutse bamwe nabo ngo bananuka kubera amakofi mukubita mutoteza avuga n'abagabo mbwa ariko rero ni ukuvuga ngo umugore agaragaza isura y'umugabo y'urugo urugo ni umugabo buriye bavuze urugo ni umugore ariko urugo n'umugabo ni umugore ariko buriye ufite umugore ugaragara w'igitego w'agaciro uri fatikable afatwa nande atansiyo ufatika mu kinyarwanda bayavuga ngo ufatika yavuga fatikable binari kumva yari kwa papa papa saramukeneye ufatika nubwo ngo rero akaba ari umugore w'icyuma w'icyuma oya w'icyuma ukagaragaza ko uraza kubona kuri komantere abantu baraza kwandika ngo umugore w'akanyombye ni icyuki icyuki ni hini bashiki babo hanyuma noneho tubwire bijya bikubangamira kugenda nawe mu barabara ugasanga abantu kanyombya abantu bazi bazahuriye ntacyo bimbangamiraho kuko nakubwiye ngo kuva na kera akiri n'umujene atari ubungubu ni ibintu abantu bose urashaje nyine bose uri umujene uretse ibyo turabisubiramo nyuma uretse gato icyo gihe abantu bose kuva na kera abantu baramukundaga mbese ariko mvuga baramukundaga ewana kubu rero iyo tugendanye tugiye mu bukwe cyangwa tugiye nk'ahandi hantu gusura abantu nangwa mu muhanda nk'uko twaje abantu babuzuye abantu baruzura abakobwa cyane cyane abagore b'ukanyombya kanyombya nta kibazo na kimwe musomye none hasi hari kibazo nta kibazo na kimwe rwose cyo kuvuga ngo umugabo wanjye ngo bari kumwe n'uriya mukobwa kanaka ngo cyangwa ngo bariho baraso oya nta kibazo na kimwe mba mfite ni byo bya bindi erega mu gihe udacinye umugabo umugore wawe nta kibazo abafite ariko uremera none utu bibaye clear ko uri umusaza afiye karate batubwiye ko sinshobora kubyemera ntanapime kongera kubivuga ko n'abandi n'ababujije niba mbabuje nawe agire tension umubuza sindi makira usomaho gakeya ariko soma nyine ekira yo gahafite soma ese uri umujene ok merci beaucoup uyu mujene ntakunda kuba umusaza gukunda ninde ukunda kuba umusaza wowe ukunda gupfa none ko umusaza ni ugupfa urabona abantu baserivise Baserebura ni uzaserebura ni anniversaire ufite imyaka 95 anniversaire. Wowe urakukuza ngo uraserebura anniversaire ufite imyaka 88. Nangwa 95. Wagiye wisigaye amavuta se tu muri uru. Oya, oya nabo na twisiga. Cyangwa ukajusiga kanta. Oya, nibuze kera hari kimuri. Nangwa aboga gisakari kera nabikubwiye. Ariko nabo najya kwisiga mu mavuta. Ikindi kintu hano ku bantu bari kureba ino image barabona ko kanyombya koko nk'ukuntu wakwatangiye wabivuze. No. Wabivuze wavuze ati uyu mugore ameze neza agaragaza urugo rwiza ariko madamu Kanyombya turebeye kuri ino maji turi kubona hano imbere ya kamera za X-Large nuko madamu yabaye neza cyane noneho Kanyombya arahorota isura y'urugo iri kwangirikira ku ayo ni amakashe yanjye amugize gutya urashaka kuzana ubugambo aya ni amafaranga yanjye kandi umuntu utagira amafaranga ni makaku noneho madamu ko yakuriye ni iki
Riba. And ya say angana the mabuta, yanze mwisekuru yagize. Nabwo ari ukunja this one ni physically navuze gutya sinjambyibwa ni ibintu byo kujya ndabyanga nabwo ushaka ibintu byo kubyibuha. Ababyibushye bafite ikibazo. Barabizi ndabo. Baje bavuga bamwe barwaye ntuza, abandi barwaye ibi, abandi barwaye inkonjo, abandi era. Ibintu byo kubyibuha nago mbyishimira this one. Ubu nduko ngo wowe na image y'urugutanga. Ngemeze neza mfite umuyaga kandi neza kandi mfite n'umuhumeko mwiza ntaguhumekera mu bitu wagira ngo ni inkoko yarwaye umushwiza. Nirwango mama Kanyombya tubwire ako kantu urabona wowe umeze neza umuntu yakurebye aravuga ati Kanyombya kabisa ibiro ni fresh. Kanyombya wowe rwose urabona wagira ngo ubungo werwa kurya ngo kuwa ku cyumweru. Kanyombya rero niwe mubiri we ni kwangana niwe mubiri we nta cyongera nta n'ikimanuka nuko ameze none se reka maze kubaza usa narya nkimu mugabo kandi aba yampaye ibitekerezo byiza ni ufite ubwenge oya twavugaga tugende kuri ya image wavuze nziza se nziza nuko niba meze ni physically ndakomeye ako wajuja muri gym gym iki ukozana masoso nubundi se singora sport konzihe gora pompage ukuzobora gukora pompage ngazinga ya 3 makumyabiri umunsi wose makumyabiri ku munsi kuko ntabwo ngomba kwivuna burya ibintu tout excès mauvais ikintu cyinshi cyane ni bibi urya ibiryo byinshi ni bibi kugira amavuta menshi ni bibi kugira kuyabura nabwo ni bibi kuko excès igiyejuru nangwe kamanuka niwe ngo ikintu cyose ni moyenne ugomba kugira ibintu biri moyenne urebe umuntu agera aho ngo wewe ngo arabyibushye barakwishimira ko byibushye uzaba ufite probleme ubonye ikibazo gikomeye urabyibushye baragushimira ko byibushye ntabwo uzi kuri kujya hehe mu bintu by'ibirwara by'amavuta. Okay, so nuko ngo Kanyombya wowe ni iki none ubwire abantu uyu munsi turi imbere ya camera za X-Large turi kumwe na mama Kanyombya binyishinga ngo madame ararya ngo turasangira arancura ibiki ndababwira kuri X-Large ndababwira nti mufatanye nanjye mu muziki mfite ikintu yitwa Kanyombya Live nayo ishinzwe gukora iyamamaza kwamamaza hirya no hino ibintu by'abacuruzi n'ibindi ariko rero noneho nkababwira ntimwishinye kubyibuha ntimwishinye kwifuza ko ngo wari unanutse urabyibushye ako bigaragare ko kugana ngo mvuze ariko ugasa nkaho uri kumubwiriramo kuki ubikombe ubitize ni nawe kubyibuha gutya ni ingorane ntabwo ari sawa. None se niba naravukanye umubiri wanjye ntabwo kugenda bibyibushye wari gato gute nishimaka dakuzi Nagushatse muri 18 narimo sura buri mu biki none se ubwo ngubwo ni gutyo ni bumuntu ntabwo ari kurangana ariko umuntu abivuka akabaho umubiri wo kwakira indyo nziza ntabwo ari misemburo ni indyo nziza agaragaza ko yaki urugo akimye urugo nk'uyu ntabwo ashaka kumara icyumweru atari inyama nubazishize mu rugo none se ubwo ngubwo utahanye urarya inyama ndahanye none se nareka guhahira n'abantu none uzazihagarike kugira ngo nanuke si cyo ngiye ntabwo ndya inyama cyane cyane nawe izi nyama z'intuza zihene inka z'umutuku z'umutuku ngiye nikundira dendo ngakunda amafi urukwavu ko rumeze nk'uruhinja ntabwo ndurya hari abandi babigeze kunyoshya ngo tujye kurya imishwi sanga kurya imishwi ari ibintu bitisime kabisa uze waretse ukarya inkoko ikuze ya indi nyarwanda nka kundi bavuga inyarwanda ariko ugiye n'ahandi ngira ngo wasanga hari ingande nangwa ingongomani nangwa se indundi kuko baravuga ngo nk'ihene yo mu Rwanda izi kinyarwanda iyo muri Congo ibigongomani ugiye zibiziye baba mu gikongomani ya sana no ndasetse so rwago Kanyombya rwango ubu ngubu ari ikintu kimwe urabizi we buri munsi kenda kenshi turabona na tukajya no kuri commentaire tukareba commentaire ati dore uyu nguyu kandi uri mu bantu bambwiye ngo singaje nsiba comment zanye ndeka abantu bisanzure bavuga ibyo bashaka ukaba plan kabisa nubwo n'uyu muntu yazaga kuvuga nawe tukabingana gutyo ntugasibe comment ngewe nushaka uzanduke ntabwo wari ungejeje aha nushaka uzanduke kuko badutuka turi hanze ariko turi mu bindi bihugu bakadutuka bagaduserereza ugasanga turi imbata zabo ariko ubu ngubu turi mu Rwanda rwacu nushaka uzanduke ubu se hari umuntu uzongera kundi kandi hari yavuze we munyarwanda we niko munyarwanda oye ahubwo bivuge cyane none se Kanyombya ndashaka kugira ikintu ubwire abafana ubabwira ati noneho uzanye madamu live next time ntihazagire umuntu ukuka inabi kuko niba madamu avuga ati ni vi urinde wowe wo kubihakana ababihakana ntabwo aribo bamushakiye oba barabizi cyane na mariage barayizi urareba ku rwego rw
kwisi kuri YouTube birahari ariko rero ubu ngubu turi kuri X Large na X Large nayo kugira ngo irebwe nuko bakora share bagakora subscribe bagakora link bagakora nibindi nibindi bakareba uburyo na bareba uburyo dukorana kandi no kumugaragara no turagabigaragaje ubukwe bwa Kiliziya tuwe bwa Kristo yango buzaba nabwo buzakurikiranwa kugira ngo turebe hamwe uburyo kuri guhari ya ariko rero bibi uzagimaka nakazi iki kugimaka se kutamunyambura uragimaka nta uri mu mutware uragimaka nta gumwemerewe uragimaka si wowe mukoye uragimaka we don't know akose kuri kuvuga gutyo bose ari nk'abantu bashatse kumuguteranya kuneranya baranenyeranya se ndi multiplication ako tera umutereta byari bimeze gute competition yari yagaze gute yese ndatereta ni kwa kugiye ko mvugira aho ngaho bikaza ndavuga bikiza ndwa muri aho wigeze umutereta ah vene se tu utwe tuzi kuri romantiko amukubisa bitoma ya yindi bana na mitoma ni ukubeshya mubeshya iki ndagushaka ndagukunze vien ale na urashaka okay tugende ne gutse wa muteresa niko bimeze Nago wigeze ujya hariya ngo sheri shushu bebe. Ari. Ni witwa nde nitwa kanaka. Ndagukunze. Okay? Ti ni wumunze ni sawa ndishimi nanjye. Na uramuze. Ndagukunze. Tugende depart. Tuba turagiye. Nta bya bindi byo kwirwa. Umeze nk'umuyugira igihe nago mbizi. None se kanyombya iyo ukoze ikosa y'umukoshereje nk'ubu ngubu. Umusaba gute imbabazi. Imbabazi yambabarize una byarangiye yabwiye igitipu ngo byaba mu byago byaba mu mahirwe byaba mu bibazo bindi byose nzabyemera agomba kubabarira kutwe fakuti tu amwise mama kanyombya tubwiye ko kanyombya mbona uburomantike bwe bushobora kuba bucagase cyane none se niba arake wamuguri igitenge ariko mwe muko bana muningi muko na kidi na muningi muko kama ba watu hawajue nani mapenzi ya mamuru nyi kama unaona asirika au muzi kitenge wewe unampiga kitenge sasa si ungesema hivyo zamani ndio unamleta kama hapa anakula hata brushizi kama tano ngalia huyo kisha ndio basi mbona ushora kubura ufita makosa kwa kina vima kama burukenge burukenge unaijua burukenge naijua ile ya miguu ine ile inatembea kama nani kumbe naha mwasotse kumbe ushora kuba wakoze mtu kosa makosa na kosi Ali mano no mama kanyombya natubwire kuri kanyombya level yiwe yo kuba romantique iri ingana gute urugero rwiwe rw'ubaro kubusa kuvuga ka bozo bozo iriya ukabona yitwarire mu rukundo ni myiza cyane ni myiza pe ntago ikemangwa ko avuze ngo no gutereta nabyo yarazi ngo na gutinda ibyo ngibyo ashobora kubivuga ariko nawe urabyumva ubuze wagenda ukabwira umuntu ngo ndagukunda muhuye ntumuzi ntakuzi hanyuma ugahita uzawiruka bibaye ngo kwiye hapa ubundi hari ibintu bimwe na bimwe najya nkora biri muri character zanjye ntabwo nshobora kwandika demande d'emploi ndagenda wamaye akazi kakubwira visa harakumaye kame uranze sawa mina kwenda uma n'ibyawe none se mbafite icyo bita connaissance na ujuzi ubumenyi experience kuko no gukubura hano binanire wamaye gukubura hano urabyanze sawa nakwenda na mikono yangu nubwo ngo nuje uhenda henda nicyo ushatse yana munyamenda henda pe mama kanyombya nako amuhenda henze yakunda bakunda nyigutse aranyibune aranyikundira kwanza ari wankunze mbere niyo nguze bya cyane ubona saka n'umuzungu se reka nze nkoza akabazo kamwe ubu wagenda ugahura n'umuntu utamuzi n'urugero ukamubwira uti ngwino uwo muntu akaza cyakabiri buretse apana oya nagaruka cyakabiri wacu haraha iwabaraha ngatwari duturanye urumva ko twari tuziranye uvuga ko twari tuziranye tukaganira kagenda iwacu harasaba kera habaga umuco ubu ntawe ukibaho urumva ntarabona ntarahura n'iki mbwaboneye ku mugezi ntabara nkunda kubona saka neza hela warakabugari sana ugari sana bari bugari mo ya danje bugari mo ya danje ubu ari abakobwa benshi bagiye bugari yakweza kura kuku bugari bishobora kurya inkoko Bugari. Nari bugari kabisa. Eh bana, mama bakonyombye aravuga ati ninje ugomba kumwegukana tu. Eh. Ama baby yandara aho ngaho. Nangu zibeshye nguje kunyegukana ni nguje kundeba utapata shida. Narakarishye numune guje. Eh. Kano kanyusa bya kanyo. Ose muntu ashaka kuza kundeta ko nubwo bya treatment byaje. Kugutreta. Turavuga treta. Kera bavuga kera. Nuna ha ubu. Ubu se?
ngubu nta no wagutereta ubuze wagutereta ninde ko ndi igikoropo se ntago uri igikoropo eh ntago uri igikoropo ariko ubu ngubu nubwo yagutereta nakubwiye ntaraura niki mbwa yaboneye kumugeze ubwo nyine byahaniyemo anemo nyama ure kurinda chunga sana chunga sana ntacyo nacunga pe kuko nzi ko byose ari sawa eh ndugwanga bari kukanga kanga eh ati ako star wa bibi wanampenda sana eh kare ndazona hii imambo hii eh ara abantu bajya banerefuna babwira ariko murashaka iki mutapata shi baramuhamagara ryamye pe warure ngo shushbe nukuri ego gena sheri shushu ntacyo babintwaye ntacyo basenyera nibiki Niki je nibisanzwe ngubu niba kanyoye cyane nabantu bagomba kwibaza cyane cyane ku buzima bwa gistari urumva ko bushobora kuba ari ubuzima koko bugushira kubindi bigeragezo ngo nibigeragezo haraba bishira nabo mu bigeragezo ngirango urabazi bamwe nabandi tubabuze ariko hari abantu bishira muri mu munyururu batabizi ukayagwa ukita ngo umustari usambanye ukakokama wene ubukobwa n'ubuzi n'ubujiji nka buriya amatelefoni ya nijoro yo yamagaye akita bukumva n'umugore cyangwa se n'umukobwa byitwaramo gute ntacyo bintwara ntacyo bintwara nta n'ikibazo arabita abaro bakavugana bamo gusaba akazi byose bakavugana akamubwira ati sheri bite se shushu shushu be mpamyumva ariko kubera impamvu nta impamvu nta bikurikira arabeshye oya ntago mbeshye oya tonde hari ahantu hamwe yigeze kubwira umuntu nabi uzoje kumugarira umugabo ndakwiyamye urashaka se ndabyo mbivuga n'imbere ya mani ariko rero kanyomye nawe ushobora kuba ubanze level yawe yenuze Nawe uritabuka umbwira umuntu ngo shushube. Ndi aba saa 8. Ndagira telefone nsubiriza uyu nguye arashaka wiki. Harabo nsubiza nkabasuhuza murashaka iki ngo twashaka kanyombye. Ntiyaryamye. Nta kibazo na kimwe rwose. Oya. Igituma rero ntashobora gukora icyo kintu. Cyo kuvuga ngo ndakarira umuntu ngo bahamagaye umugabo. Oya. Ni ukugira ngo utari. Ntabwo ari ukubera kano kanya. Apana ntabwo ari ukuvuga ngo mbaguteshe. Ntabwo. Ariko uzarebe burya nk'umugabo mushakanye nani rimwe. Agiye mu gisirikare 92 usigaye wenyine na nyoko bukwe na soko na soko bukwe n'umwana we so bukwe na sokorome ya na windogoye yihorere byo gusaba abagenye murasigaranye mubwo buzima ni soko mutunya mubwo buzima buri kintu cyose kugera igihe ugize imana yamasengesho n'urukundo uhora uvuga uti umugabo wanje imana akagaruka mugakomezanya kandi urumva iyo myaka ni myinshi kandi cyatumye agenda imana ikamurinda akagaruka tukaba turi kumwe ni ya mana ni wango mwari ni compatible ntabwo icyo gihe rero nubwo azanye bibaye na competition ubyanze twarabivuganye imbere ya gitifu shaka ubuhinzaratsi direct urazifite nazishaka da inzira ziba zishaka he ngo nabantu bari hanze mu izina rya Yesu ngo bajye bahira niba ari imibiri ukemewe bamutamika bakamutamika direct tukagaruka urumva rero icyo gihe cyose ntabwo nari ndi kumwe nawe ariko Imana yaje kugira gutira murinda aragaruka turi kumwe abo bantu rero bo kuvuga ngo umugabo nk'uko umugabo ngo agiye Burundi nkuko bambazaga mbere se ku mugabo agiye Burundi mukarujanga durabagora byanye nabo kwari benshi bizagenda bite se nta kabwira ikibazo mufite niki nibajyanye naba mukaru nibajyanye nabo bakobwa bose banyira nkende bande nibyo si ikibazo banyina wa mboga bo bose uwo bose kabisa ariko bakambwira se ubwo urasinzira uje usinzira nijoro nkabwira kubera iki ntasinzira abagiye gushakisha ubuzima nange ngomba guca hirya nange gashakisha tugahuza mu rugo rwacu ariko buryo iyo baje nkuko bakakubwira uri umugore w'umugabo nkaba bakiri batoya n'urugero bafite abagabo b'abastari kaza akamubwira tuzi ko umugabo we musanze mukaba aricaye bicaranye n'abagore bariho baranywa umutima ntumuha ahita yiruka akajyayo kandi ntabwo ari byiza ni ikintu kibi cyane nicyo gituma ubona n'ingo z'iki gihe zitakiremya zisenyuka ariko nimo bakubwira ati umugabo wawe ari mu kabari mwihorere yaguhaye iposho niba ntaryo ubwo murabivugana nataha ntabwo bavuga ngo umugabo agiye gukora nk'ubu yavuye hano ajya Nairobi ndasigara n'abana bari ku ishuri
ariko nasigaye mu rugo yagiye neza ndamubwira nti imana ikugende imbere aragenda arahaha ihahorarizana tavuga n'imana ihabwe icyubahiro kandi ndashaka wenda tukaze gusigara nk'isomo cyane cyane mu kungo zitandukanya no hanze urumva we nago abantu bakumenyereye cyane cyane ku mbuga hanyuma kandi urumva Kanyombya ni umuntu uhura yabizo ngendo wenda usibye hanze mu gihugu anije wenda zigira no n'imbere mu gihugu mu ntara zitandukanye ngo yagiye ku Gisenyi bafite yo activity runaka hanyuma usibye nibyo ngibyo ari yo ma calls ya nijoro izo telefone za nijoro hari imibereho ya buri munsi urumva hari abagira gutyo ugasanga wenda umwe muri bo ni umustar arazwi kina filme aririmba cyangwa ikinike nyuma y'iminsi ibiri ugasanga rwa rugo rwajemo kidobya nta rukundo ruba rugo aho hantu ako kantu dushaka ko urugo rwawe rubisomo ikintu bagomba kugenderaho cyane ikintu bagomba kugenderaho cyane urabona iki gihe kera habaga habaranga ariko ubu nta murango kibaho ubu ngubu uragenda wahura n'umukobwa ku muhanda mugakundana cyangwa mu kabari cyangwa nahandi cyangwa kuri internet no kuri online ugashitura mukazana ntuzi imico ye nawe ntazi yawe mwagera mu rugo akabanza akakwitegereza imbere n'inyuma ntabwo ari umwana w'umuruzi ntuzi n'icyo ari cyo ntagiri wabo urumva iyo amaze kabiri gatatu ntuzi umuco we wenda afite imico irenze cyangwa na wa mugabo nawe afite uko ateye afite ukuntu ashobora kugenda nka bagenzi nk'uko Kanyombya bari kumwe n'abandi bantu bafite n'akantu none ukavuga ati kuki wa mugabo ari hanze aya masaha kuki umugabo adataha umugabo nawe yataha akamubwira ati sheri nayo ndaha n'ahangaha ariko kubera wa wundi nawe nta rukundo bigeze ba now time bagiranye bagiranye kuganira bamenyane yego ukabona urugo rurasenyutse kwa kundi barima mu isuku yiri soko noneho rero ikindi ndashaka kuvuga nk'umugore n'urugero ushatse umukobwa urarongoye umushyize mu rugo muranaziranye n'urugero murabanye murarabyaye imana yabafashe murabyaye ni byiza ariko niba wowe mugabo ugiye hanze ukabwira madamu uti ngiye aha n'aha ngaha umugore umukobwa nasigaye atuje mu rugo avuga ati ndasiga ndamesa ndatera ndakora imirimo yo mu rugo nibigira na saa moya na saa mbiri umugabo wawe naza akinjira akabazanye n'abakobwa babiri bibaho genda bibona nkuba bakina filime bakaza niba watetse apana kubona umugabo ngo uhite ugira ngo ufunge isura ngo azanye n'abakobwa ehe kiranywe n'abagore none baratahanye oya mwakire uretse mwakire numara kumwakira bagaburire ubahe icyo kurya ndabibona yabavumagura uyu reka ngwire rero nanjye ndashaka kumubaza hagati y'umugabo kuri ubu ngubu ndashaka kubaza umugabo n'umugore ni bande bantu babazwa itiku ijana ku ijana babazwa itiku gutikura umugore n'umugabo gutikura mu rukundo rwabo hatagira urukundo nyine baratikurana niba umugabo yagiye agataha wagasanga umugore yajingije nk'aho atabanje ngo mwakire abagiye itiku n'abagabo nari ngiye kugira ngo nawe uzi kureba urashishoza nk'aho ukunda umufilozofe abagira itiku n'abagabo nawe urabizi ko mugira itiku ndashaka kubaza ikindi kibazo ni bande bafuha kurusha abandi n'abagabo bagabo nibo bafuha kurusha abandi kabisa kandi aribo banyamakosa ni ukuri iyo ni pasenti ni karikiri twakoze kandi buriya wowe witabye ziriya telefone yitaba nijoro ni amakarikiri twakoze ni amakarikiri twakoze dushaka kureba pasenti yo ku buryo urukundo rumeze tukareba tutise ninde ugira itiku hagati y'umugore n'umugabo itiku rigira umugabo itiku rigira abagore urabihinduye se ifuha rigira abagabo urumva kandi aribo banyamafuti nibo banyamakosa nk'ubu ugiye kureba nk'abagabo nta baravuze ngo abagore ku isi hari abagore bashaka kugira ngo babone go ahead yo kubona abagabo bagatunga abagabo nka batatu nangwa abagabo babiri ibyo bintu bije muri iyi myaka ariko ubu ngubu ku isi abantu bafite abagore benshi bafite batunze abagabo benshi abagore benshi n'abagabo igihe ariko birasa nk'aho ibyo ngibyo byo kuva na kera bavuga ko nanuzi yari afite abagore bangahe nimba ari 800 inde
Bari Solomon ni bari inde bavuga muri bibilia Imani yiri umugongo nakazi kagomba kwa no kumubekera none ahuguriya mugabo epo muri avuga epo ari uriya mugabo ni bageze n'izina simuzi nawe ngo afite abagore ni bari 17 ari uriya uravuga muswati si ni wowe umuzi simuzi ni wowe muswati zina ku muzi wiri epo uwa muswati abafite afite 20 kombi urumva nawe mu bantu bashaka kubarwa mu manota ahabwa amanota na manota ahabwa yabwa award award ashaka gutunga abantu ashaka guhabwa agomba guhabwa award nziza kuba afite abagore 18 ubu kanyombya uri umuntu ukurikirana muri showbiz entertainment urumva gushaka abagore arafuha ndashaka kumbwire ndashaka ukore udukorera kantu kwa geste kamwe tuka mudogo keza ukurikirana showbiz y'ubu ngubu ukurikirana ibintu byinshi akaririmbo keza ushobora kumuririmbira amasegonda abiri hano nakaye wa mutura uri he huwi wacu nyabusa ai mama we gene baririmba shenge ai mama we ndende cyaho kuzina ngo nakomeze yo ndirimbo nyanje ngiye guhima muri imisi oya ndashaka karirimbo niyo uhitinga ushobora kugutunga ndakamuririmbira Ari he huwi wacu nyabusa ai mama we jani baririmba shenge ai mama we reka mende cyaho ngo nakugenda nabo nayikomeza gushyo kuko ushaka kwibwa cyane so urumva iyo ni yawe se ni yanjye uzajya mu studio ah sana urumva ni ndirimbo naririmbitse neza ifite n'uzenze ingoma nziza kabisa irajya muri studio muri iminsi muhumu so nuko ngo kwa bantu benshi rero batandukanye bagiye bibaza ibintu byinshi reka tubabwire natwe ku buhamya dushobora kuba twiboneye nuko kanyombya na famiye ibintu ari sawa cyane dukorana kenshi na kenshi biganu na kanyombya kanyombino abantu ugasanga bari kuvuga ibintu byinshi yateze kanyombya comportement ziwe iyo ageze mu rugo madame abibona gute se abana babibona gute ariko ndakeka bibaye clear koko madame kanyombya aravuze ati there is no problem biriya ni ibintu ndabizi ni umukomedien umwacteur ibintu byose aracyapa hanyuma none hari ukuntu naka muri no minsi usanga umugabo akina filme ugasanga yabyishize n'umugore yabigiyemo ugasanga ukuntu yabishyizemo n'umugore wowe nago wigeze ugira uba tempted uje ugira iyo nuzo yo kumva ko kuba akina filme nawe wazikina nawe yarayikinye gukina filme ndabikunda ariko ntabwo nabonaga umwanya kubera nari mfite akazi ariko nyuma yaho naje gukina na filme nawe tuyisoreza kuri mo Kigali ku mafurashi filme tuyijyana ku gisenyi turayigurisha tutahana amafaranga kandi filme ngenda yikunda kandi nubundi nzayikina nzakomeza gukina filme kwawe ni business hagari business kuko iyo ukunda ikintu hari ukuntu hari business no ukunda ikintu ariko ngenda bikunda umwanya niwo nari narabuze ariko ubu narawubonye ndi tayari kabisa so urumva anytime ubu ngubu none kuvuga ngo project yari yose ibonetse ya filme umuntu akakwa approachinga anajua se kuciza fresh sana mock dress wa bibi tarabona satinya microphone somaho yituma namwuka kanyombya kanyombino yaya ndashaka kubaze madame ikibazo kimwe wenda utigeze mubaza kuva mwabana arabona ibibazo kabisa niko kwabantu banyambo nabajya gusangira nkuko bishize twari turi buriya brochette ariya hafi wacu kabona abantu basaba brochette y'imibiri ngo umwe brochette y'umubiri kuki nayo numva umuntu asaba brochette y'uruhu uruhusa bararuje nango brochette y'ihembe y'amahembe ntabwo uruhu barurya ntabwo ngenzi ko uruhu barurya nziko barya brochette zingaro bakarya nyama tubiri gusa wajya gusaba brochette y'uruhu na brochette y'umusatsi wabaye muri Kongo uragaya abakongwani baza kugura amanono hano ibinono by'intuza ibinono mwe muri mbona muri ibinono by'inka ngo ni kuguru ya ngombe Uganda turi Uganda twabyitaga muri Kongo Murokonyo Buronyeze Murokonyo niko byitwaga none wowe urabona baza kugura ubuguru bw'ihene hano Nyabugogo bakabujyana muri Kongo urabagaya se ntabwo wabaye muri Kongo buri muco buri gihugu n'umuco wayo kwabayeyo abayeyo kuko niho twakuriye ariko ntabwo giye nigeze n'ibyo bintu ntabwo mbizi sindarya ubunono bw'ihene sindarya ubunono bw'ingurube no ibyo ntabwo mbizi ariko wenda bibaho ariko rero kanyombya nakubajije ngo ikibazo utigeze umubaza kuba mwabana chance yawe ni ukuvuga ngo ikibazo cyo uganishije mu byo kurya tu wari wagendera mu ndege
Ntabwo ndayigenderamo kuko utarayingenzamo. Sinayigendeyemo. Wayigendeyemo. Hari ugiye mu kazi nyine. Wakati yakure ngambo ulikuwa wapi? Ah, nilikuwa natafutisha na wewe haukukua na mimi nilikuwa natafutisha. Sikukua na raha usingizi. Wakati ya pale ulikuwa wapi? Alikuwa anasinzia kikuwaza. Alikuwa anasinzia. Nilikuwa yule ya makamio niko naenda rangura mbao maharage yona sima yule ya makafi. Hanyuma noneho mama Jean nawe giri kintu umubaza kimwe ushobora kubutekereza utigeze umubaza na nubu. Nambaza nawe ndamusubiza nawe. Umuco. Ubwo ari kugira ngo agutere ubwoba. Tese nyangira ubwoba. Kina kubwire. Akantu umva tumushobora kuvuga ati kano kantu ndakamubaza. Sijawahi kukamuuliza. Kujyutaransohokana byibura ngo njyane kuri Serena nanjye cyangwa unjyane ku Kibuye tutembere nk'uko twaje gutemberana hano n'ukubera iki? Pop ikibazo cyiza cyane. Nuko ngo amahoteli akomeye no kumazi. Uraza ukamubeshya ukamuzana hano hafi Kigali hafi yanga zakagugu. Ntabwo nakujyanye Gisenyi. Muri filime ariko mwari muri. Ese Gisenyi ko twari tugiye gucuruza twari tugiye barusohokanye. Ntabwo nakujyanye Cyangugu. Cyangugu twari tugiye gucuruza ariko. Nuko mbanza bugabo yapfuye. Narindi ku muryango nishye. Nuko mbanza bugabo yapfuye bamubaje. Ntabwo ari wamaye bitatu. Wagiye gukina? Wagiye gukina nanjye njya ku muryango ndishyuza amafaranga nkubitisha poshe uracyo turataha. Naze ko twari mu kazi twasohotse. Uravuga ibintu utazi. Ariko kibazo usubiza kubera. Nuko nziye yagiye rusize ari tike yishyuye. Ariko wari umusohokanyeze cyangwa wari mujye mu kazi. Ndungisha impaka ntabwo ndi imbere ya parike ibyanjye nabikoze ndi utarageze rusizi ntabwo wari uhazi. Wageze muri 10 to 10. Ntabwo wari uhagaze ku muryango. Narishyuzaga ariko. Nirikuwa mutumishi nirikuwa narishyuza nirikuwa mama. Yenga ajya kurega gatuza ukishyuza. Esazi nirikuwa naripisha. Unacheza na mimi naripisha. Tunapata franga tunarudia kunyuma. Ntabwo wagiye ku musenyi ku mazi. Ku musenyi ku mazi? Aho nagiye. Ahubwo avuga uti nzagusohokana iki gihe iki niki nkujyane nkuko tuje hano banategereza ninyabona uzamusohokane ureke ibyo byo uri kwigira aho ngaho uri gushaka kutera okay nategereze nawe nuyampa ubwo nzamusohokana ko n'amafaranga afite muri iki gihe ndapfa gusohora umuntu umutwaye ihene mu kiziriko jamais agomba gutegereza nayabona ariko buriya niyo muri Kigali wamusohokana gutyo tukamugafatana ewana ibyo amaze kurya urabibona biragaragara ku mubiri we ibyo birahagije na wundi kujya gupakira umuntu ni komedie no mu rugo kujya gupakira umuntu ariko ndashaka utubwire mama Jean iyo bashitsi baje mu rugo eh nago bajya baba stressa tikanyombye umushyitsi aza mu rugo abanje gutelefona nabwo ari kuva kuza kwiyahura mu rugo rwanjye uza wizana ukagira ngo ni nyabarongo uje gutera nabwo yindi kintu no ngomba kubanza guhamagara nabwo yihuruza ugateguza nzaza kubasura nubwo gupfa kuza gusa kabisa so nuko nguko abashyitsi iyo baje mu rugo burya abashyitsi ni umugisha urabakira bakicara tukaganira cyane bose bataha kubera akanyombya nyine tugasegaho ngaho bagomba kuza ariko urugo n'urugendwa ntagikora komande wabwire ati muze abashyitsi ntabwo iwacu habura abashyitsi buri gihe baraza kandi ntabwo wakwirukana umushyitsi umushyitsi ni umugisha umushyitsi ni umugisha buri gihe gufurigura make muri iki gihe nicyo kintu gihendutse muri iki gihe byarakomeye ntabwo ushaka ikintu gihendutse ubu ngubu ni igufuri igikwasi n'inyundo gihendutse ubu rwambe utavuga kwa ngo ubwo utapata shida unitea probleme tu so abantu benshi batandukanye barebye bari kureba kino kiganiro abagiye babibaza ibintu byinshi bitandukanye kanyombya ikintu abantu batari bazi ikindi nuko mwabanye muri 81 iriyakombye imyaka ingahe ubu ni 40 imyaka myinshi cyane urumva ko murambanye umubano wanyu ni umubano abantu benshi bakagombye gukuraho isomo na cyane ko iyo usubiye inyuma nk'uko twabivuze iby'ubu ari ukuntu runaka haba satana asa nk'aho ari gukora cyane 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 noneho akabangamira ingo urumva rero mu rugero rwiza kuba umugabo yashobora kuba ari muri entertainment ariko urugo rugakomera cyane n'izi bintu bya satani bije bite satani nuko kugira ngo akugira kwakanyaga bajya tunge ibi tu ya ikoserie kuko kubona kuva 81 umwana n'umugabo mukaba mugejeje iki gihe ni ikintu cyo gushimira imana kandi ni ikintu buri muntu wese
ashobora kujya afatiraho urugero. Navuze ngo ni urugero rwiza kuko urumva nk'uko twavuze ubu ngubu umuntu yari umustari either umugore ni umustari cyangwa se umugabo ni umustari arazwi cyane n'abantu benshi usanga urugo rwabo umuriro waka ruba rudafite amahoro kubera impamvu nyinshi zitandukanye nuko ari umugabo kwifata uko utari umugabo ashobora kwifata uko atari kubera azamutse abaye umustari kimwe nuko n'umugore ashobora kumukeka akavuga ati umugore n'umugabo ni umustari yahorana n'abantu ugasanga yagira n'umubwira ko muri kumwe cyangwa bakamubwira ati umugabo ari ahangaha cyangwa nawe wenda yaba agivuye guhaha cyangwa agiye ahandi hantu akakubona umutima ugakuka ariko sibyo iyo ugiye kubaka ugenda ugiye kubaka ugatuza niba umugabo abyutse mu gitondo akaguha iposho akakubwira ati ngiye mu kazi nawe sigara umusengera uvuga uti aha haronke nicyo kintu cya mbere nataha niba aje afite agashakoshi nka kariya uhaguruka umubwira uti karibu mufashe ka gashakoshi uzarusenya nakazi iki ariko ibyanjye byarabaye ari ukuntu umugabo ashobora gutaha yutareba kure wowe kuko umugabo yatinze wa mugore yabona yinjiye naryahaho azanye ntahaguruke ngo arimwakire ahubwo agahita yuko bamubwiye ngo yarari ahana ariko si byiza kuganirana ntabwo ari byiza ariko urakakisha uramwakira kuganira kwihangana kahungira ute se wiriwute niba hari n'ikibazo ukizi wiriwute kwanza ukamwakira ukamaze urakaraba kubwira toya kwihanganirana ukamwakira mugafungura iyo murangije hejo mu gitondo uramubaza ute se nka saa moya saa mbiri ukamubaza se byagenze bite ubwo ngaho ibyo bifite ikintu bisigaye kakanyombya ko mbona se udashaka ko aduha amabanga y'ukuntu umwubatse kuva 81 iyo kugurira ntabwo mbirimo ariko kwihanganira ikintu kimwe cyubaka kwihanganirana kuganira numva kugira inama kugira inama ibyo bintu bitatu birahagije no kwizerana ibintu bine niba ngo icyo gihe rero mwamugaragaje urukundo kuko ntabwo urugo ruzasenyuka ibyo bintu wabyujuje sikanyombe dusezere ku kintu kimwe ndakubaza ikibazo kimwe mama Jeanne ni iki kintu kimwe ndashaka kanyombe bari dusubiza iki ngiki nawe wenda urakitubwira ni iki kintu kimwe uzi kuri mama Jeanne buri munsi kiguha motivation ni inama tujye tudafite nitanye inama ubu ngubu ntabwo tuba turi kumwe tutayitizera ntabwo tuba turi kumwe urumva ko amaze kukubwira ati muraganira yewe turaganira ntabwo dupingana nuvuga ngo niba mugisha inama agomba kunyumva nanjye nkamwumva tukajya inama naho ibindi byo kuvuga ngo bisanzwe ngo nagiye ntamubwiye n'igihe ngarutse nagiye kuko utari wari nawe mbese ibintu byose ni kuganira information zigomba kuba zuzuye mu rugo niba ugiye uragiye niba ugaruka sisa ukamenya ibyo umuntu yanga n'ibyo akunda mama Jeanne nawe tubwire ikintu kimwe uzi kuri kanyombya kigurwa motivation buri munsi ikintu n'ubandi ikintu cyiza gituma ngira imbaraga nkagira kuraje kandi si yaba agiye sinahangayike ntekereze nabi nuko tuba twicaye tukaganira tukajya inama akambwira atangiye aha n'aha njyanye na kanaka akambwira nta kibazo kabisa imana ibagenda imbere nta kibazo akambwira ati ubwo akanganiriza akambwira umutima mwiza akambwira ati yabaje akambwira ati agasheneti ngaka ndakakuguriye ndakakuzaniye aho nagiye ariko n'ikindi kintu kindi nabonye nacyo ngiki madamu wanjye icyo ngicyo nta busambo ikindi cya kabiri ni ukubaha nko kuvuga ati icyubahiro mu rugo yaba hari akampamagara akambwira ati nagiye aho nageze bimeze gutya nkamubwira nti woke kuraje izo ni information ugeza n'aha bimeze gutya na gutya ibyo ni ibintu byubaka urugo kuko iyo utanga ama information ndabona bigeze nka nimugoroba nkamuhamagara bimeze bite aho ngaho umeze neza akambwira ati bimeze gutya ubwo numva mfite kuraje kavuga n'umugabo wanjye ameze neza icyo nicyo kintu kigushimisha kumva ko umutware wawe ameze neza
utashyizemo indigenga bitekerezo yindi wasigaranye mu rugutekereza. Okay. Good. So abari kureba X Large reka tubwire tuti dushimire umuryango wa Kanyombya muri rusange. Kanyombya we turamenyeranye ibiganiro byinshi turabikora buri munsi. Hano uyu munsi twagerageje byibura kuganira nk'abaganira na family ariko abantu baramuzi kuri X Large ni umu entertainer no mu numu actor byose turahorana n'ubu ngubu neje cyangwa ejo bundi tuzongera tube turi kumwe. Uyu munsi tugushimire by'umwihariko Mama Jean kuba wemeye ukicara imbere ya kamera za X Large tukaganira. Hanyuma ikindi abantu benshi batandukanye bari kureba extra y'aba abari abastari cyangwa se abasanzwe ariko bubatse ngo urugo rwa Kanyombya rube urugero imyaka bamaranye ni myinshi kandi bumvishe ibintu bimwe na bimwe byagiye bituma urugo rwabo rushikama kugeza kuri uno munota. Ikindi kintu twongera hejuru y'ibyo byose no gusenga buriya iyo ukoze ibintu by'ukora byose ugasenga ugasenga n'amasengesho ibintu bigenda neza Imana ibaho umugisha. Reka mbashimire cyane babwire bati mwakoze cyane Imana ibahe umugisha Imana ibahe kurambana. Thank you bazazero tubagira inama nibabishaka bazatelefone kuri 0 7 8 3 80 184 tubagira inama dore turakuze kandi turabantu bifashishije tufatanyije n'Imana mu byo dukora are murambe kandi mukomere. Urangumvijemo urabyemeye. Mbyemeye kushaje.